told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Hello? Shiruri hehe? Shana ukuri unyirije ku muhanda ishari wanje? Ukuri ntabwo uri umwana mwiza pe uramemukiye. Nuse ndabigenza gute ishari wanje? Ni ukuri ntabwo uri umwana mwiza shari. Oya uri umugome n'akeza kawe shari. Kwe? Mbwira nimba utaza mbyimenyere ubundi ibindi bikemura hakiri kare shari. Ntabwo wishyura moto abandi bayishyura nari mu mutima mubi ntibayishyure. Oya ni akeza kawe shari. Ese ubwo urumva mbane neza shari? Ni akeza kawe shari. Kanebo kandebe ko shari kandebe ko hari undi muntu nabona unyishyura moto ubundi byindi tubyibona ari bi. Urakoze Imana iguhe umugisha. Sorry. Ni ukuri n'akeza kawe shari. Ni ukuri urampemukiye urampemukiye nsize ku muhanda nsize nk'amayibobo. Urumva ndi bugenze gute bose? Nakunerekanye nshakira abandi ubwo nyine ntabwo wowe ubikeneye bose. Sawa Imana ikurinde. Ibijyanye no kubaka za sofuti weya. Sawa. Muze mutore amabuye sha. Muze mutore amabuye n'umucanga twubake sofuti weya. Aya mato mato. Muze mujyane amabuye sha mato. Ko witeye ku mabuye mato mato sha mwana w'umukuru. Ituchaga kubaka sofuti weya ikomeye irimo n'umucanga mwinshi. Muze sha mujyane amabuye twubake sofuti weya. Niko ye. Nane se kuri gukura. Ko sha. Nane se ko nduzi wari wavugaga none ukaba neza rugobwe. Niko ye. Ende mu byo gushushanya ngewe nshushanya ibijyanye n'imbata z'amazo n'iki urebye nkano ugacora ubucore nkano wenda mbo nkago no kuguru kwawe kuri hano ukundi kuri nka ngiye nkacora hayitengira iki cyaba ari icyuma iba bayita geometry iyi ngiyi ni geometry nese kuri kuvugana n'abantu ushaka badashaka gutegera moto ndakumva wahogoye uri guhogomba imeze bi. Muza mujyanisha mu tondo umucanga cyane. Meze bite sha uri guhungirwa. Uzi telefone irimo umuriro. Meze byo kugendekeye gute? Muse bose bona ndi bubigenza gute kandi banyimye tike nkabura nkaguma no ku muhanda. Wagumye ku muhanda bakwimye na tike? Wari ugiye hese sha mwana w'umukobwa. Narengeye rwimasha none bancubije inyuma pe. Rwimasha? Yego. Iyo rwimasha nuko nari hafi iyo mbwa muri kuvugana inshari mbwiri kuvugana cye imboga zibona abana ko yananiye ni cya Simoni se Simoni yananiye eho ya nange Simoni yange yananiye niko ye yababa we none se ubuko ko icyo kintu muri kuvugana kidashobora no gutegera ntuza yanze no kuza kugutwara safite basi motoka yananiye yambwiye ngo nago anze nabakuzi keza kwihakana. Uri mu bibazo se nduzi ufite igituza gitengamaye kigize inkyoza se cyogesho kiramaze mvuga ngo nshaka n'abandi bagabo bankeneye mu bandi bagabo bagukeneye mu byaranye kangahe ni umwana umwe wonyine sheri abyaranye umwana umwe sheri Yesu uzi uko uvuze ngo sheri nkombe ibintu uza biragize cyane Yesu reba ukuntu useka amasaro agasesekara umeze nk'intuza bose wabyore bose ko none se wari ngo rwamasha ndashashe ko ritava aho mutinda shashe buravirwa asanga bwana tosha atabuhingiriyo umva sereka nkubwiye ngo yino uyu ni umutegere turavugana mu kanya bose uyu ni umutegere utaherwa unegere uyu ni umutegere utewe nuko ubona amasari kubanza yame bwa mbere oya ngwino nta kibazo nje ndenje nyeri metre carifeza nture mensiye ngwino ngwino banza ubitekereza neza nk'umuntu utajabye w'umugabo oya ntabwo ntaza kugendeka mu muhanda ubutaka sinakwanika aho kukwanika ko reka nkubwire aho kukwanika ku muhanda nk'iyo mbwa y'imburusoni nakugaramisha ku buriri izuba rikava bugake
I'm going to go to the house. Mbega nyina tubyine ka karimo mbese ninguhamagara uraza kumakanye nakuraza kumuruku nakuraza kumibyishi mbese ningu turaza kukabyi yego mu panda shawo mucanga mu panda cyane nge wenje nyeri karifiyeza nturemetsiye Even if there's any business, I give us a good thing.